hari utuntu twinshi utaruzi aka warukazi se izina rya Muhammad Imana imuha amahoro n'imigisha rigaragara inshuro nye muri Koran kurusha irya Yesu Kristo umwana wa Mariya Isa ibn Maryam ubundi ukurikije inyigisho z'imyizera y'abisilamu n'amasomo yabo inyigisho za Koran zatangiye mu mwaka 610 ni mbere y'igihe cya Kristo igihe Malayika Gabriel Jibril yabonekeraga Muhammad Imana imuha amahoro n'imigisha mu buvumo bwa Hira impande ya Maka ibyo bikaba biboneka mu gice cya sura ya Al-Alaq iki gitabo gitagatifu kikaba kibumbatiye umuco imyemerere n'imyizere y'abisilamu bose ubundi izina ry'umuntu rigaragara inshuro nyinshi muri Koran ni izina ry'intumwa y'Imana Musa rigaragara inshuro 135 rero muri iki gitabo gitagatifu izina rya Muhammad Imana imuha amahoro n'imigisha rigaragaramo inshuro 5 zonyine ni inshuro enye handitse Muhammad muri sura ya Al-Fath umurongo wa 29 Al-Imran umurongo wa 144 Al-Ahzab umurongo wa 40 ndetse na sura ya Muhammad umurongo wa 2 n'indi inshuro imwe yanditse muri sura ya Asaf umurongo wa 6 aha hakaba handitsemo ngo kandi uzibuke Yesu umwana wa Mariya wavuze ati bana ba Isirayeli ni nge ntumwa ya Ala wabatumweho kwemeza amategeko nahawe imbere yanjye kandi no kubigisha no kubabwira iby'umuhanuzi zaza nyuma yanjye izina rye rizaba ari Ahmad gusa igihe azabazamo afite ibimenyetso bihamye bazavuga ngibingibi n'ibihamye by'ibitangaza aha nifashishaga Koran yahinduwe mu rurimi rw'icyongereza na Abdullah Yusuf Ali ni mu gihe izina rya Yesu rigaragaramo inshuro 35 ni inshuro 27 ahanditse Yesu cyangwa se Yesu umwana wa Mariya Isa ibn Maryam ndetse n'inshuro 8 ahanditse Mesiya umucunguzi dore rero bimwe mu bituma izina rya Yesu rigaragaramo inshuro nyinshi ubundi Yesu Mariya ndetse na Malayika Gabriel bagaragara muri Koran nk'abandi bose nka Noa Adamu Aburahamu Musa ndetse n'abandi benshi bagaragara mu gitabo cya Bibiliya inyigisho z'abayisilamu zemera ko Yesu ari intumwa y'Imana akaba yaravutse ku isugi Mariam ari we Mariya nanone kandi bemera ko azagaruka ku isi mbere y'umunsi w'urubanza guca urubanza ndetse no gutsinda ari Masi Ad-Dajjal uw'inyigisho zo kuyobya uzwi nka Antikristo cyangwa se de false masaya ikindi kandi w'isilamu bwemera ko Yesu yakoze ibitangaza nk'uko Koran ibisobanura mu ngero nyinshi aho Yesu yagiye akora ibitangaza nko guhumura impumyi kuzura abapfuye gukiza abarwayi ndetse no guhinyona ubuzima Yesu yari yabumbye ni mu gihe cy'ubuto bwa Yesu Kristo gusa ibyo byo ntibigaragara mu gitabo cya Bibiliya ikindi kandi ngo inkuru ya Yesu ubwayo yo kuvuka ndetse n'izindi zose nazo ubwazo ngo zigaragara nk'ibitangaza gusa igitangaza cya mbere kikaba kigaragara mu kuvuka kwa Yesu ubwo Malayika Jibril yabonekeraga Mariam akamubwira ko azabyara Isa nk'uko bigaragara muri Koran ngo ibyo bigaragara nk'igitangaza cya mbere rero nubwo inyigisho z'ubisilamu zitemera ubutatu butagatifu bw'ubumana cyangwa ko Yesu ari umwana w'Imana ibyo bikaba ari nabyo badahuriraho mu kwemera ariko ntibikuraho ko inyigisho z'ubisilamu zemera ko Yesu ari intumwa y'Imana ndetse intumwa y'ingirakamaro la prophète important besa ko wari ukazi